ari 37 ntabwo ari byo twagiye ni icyegeranyo cyasohotse ubwo urumva abantu twaba turi inyuma baba baragowe ni ukuvuga ko baba bicanira ku muhanda. So my point is niba twubahiriza amategeko aba turi inyuma baragowe cyane. ubona tutayubahiriza Serbia sinekereza ko mu Rwanda twubahiriza amategeko byinshi cyane biba abaturage bakaba expropriated ntibahabwa amafaranga ingurane bakamubarira mu 2000 tuvuge na urugero 17 farga bwazamurizo muri 2020 mu 2025 nicyo ba expropriate cyarataye agaciro. nongeye kubashimira bakunzi ba Ukwezi TV nshimira mwese mukunda kandi mukurikira ibiganiro bitandukanye mugezwaho na Ukwezi TV mwese muri hirya no hino ku isi mu bice bitandukanye by'isi mu Rwanda cyangwa se mu karere turimo no hirya y'amazi magari. uyu munsi turi kumwe na Robert Mugabe. Robert Mugabe ni umunyamakuru akaba umunyamategeko akaba n'umusesenguzi tujya tuganira nawe ku ngingo zitandukanye ariko ziko byumvaga nabi Rwanda ntabwo ari gutyo. Ibyo ni ibintu mwigishishwa n'abazungu gufata umuntu mukamujyanisha n'umwuga n'ibyo yize yenda n'ibyo akora. Mu Kinyarwanda ntabwo ari gutyo twivuga. kudavuga igisekuru mu Kinyarwanda urivuga ukavuga so ukavuga nzakivuga igisekuru nzakivuga nimba ngiye kubaza ibijyanye n'umuco. Oya si ngombwa kuko umuco wacu ni kuteye kiretse ibyo ugiye kumbaza niba bidahuye n'umuco nyarwanda. Ntabwo bihuye n'umuco nyarwanda ariko still ndi umunyarwanda. Ariko ushobora kuba umunyarwanda ariko ugasanga umuco wenda w'abarundi ni mwiza kandi buriya nta nubwo nemera n'imico y'abazungu. Oya ariko abazungu nabwiye abarundi ushobora gusanga umuco w'Abanya-Ethiopia ari mwiza uri umunyarwanda. Ngewe ndiyo ndavuga ko ndi umunyarwanda. Iyindi mico another time. So ndi Mugabe mwene Kabahigi wa Gakwaya wa Ruzigamanzi wa Ndahiriwe ya Nembe n'Umutsobe umubona. Ibyo bintu abantu b'iki gihe bakibizi ni bake ariko kutabimenya ntibivuze ko atari byo. umuco ugenda ukura Robe umuco urakura yego uraguka yego ariko ntabwo bivuze kunanirwa ushobora kwivuga mu muco nyarwanda kuvuga uriwe. Ibyo uvuze rero sinshaka kubivuga ngiye ariko n'ubushake reka nkubwiye ngo ivuge ntabwo gifite so. Yego ndamufite. Urakoze kuki sose atakubwira se ariko se wowe ndi kuvuga wowe ngiye kukuvuga navuga ngo uyu mubona ngo Mugabe wakanaka ntabwo igisekuru cyawe naba ntagifashe. Ntaye mpamvu giye wavuga ati ni Mugabe ni umunyamakuru n'ibyo wavuze ibyo nkora ukavuga ibyo uzi ibisigaye byo kwivugaho ukama ijambo mwivuga nawe wabyivugiye ubwo twagiye ukababwira ko ndi inkuba y'umushinga. nako rero akaba ari ngombwa ntakanyuzemo nyine Robert nkuko mwabyumvise ajya naganira ajya tebya ajya yumvikanisha nyine ko ari umunyarwanda kandi ariko uko ni ukuri ntabwo ari ugutebya abantu basinzi impamvu badashaka umuco wabo ariko kuri gushira mu biganiro. Yego ariko sinzi impamvu bumva ko umuco gukura no kwaguka bivuze yuko ugomba kwanga imikorere y'iwanyu. Dushobora kujya ku kwezi tukiri abanyarwanda tugakora ibigendajuru tukagera ku kwezi tukagaruka tukagera no ku mazi. Yesije ubutaha ajyanye n'ibintu by'umuco ubutaha tuzayiganiraho. Uyu munsi rero Mugabe nifuje ko tuganira ku bintu n'ubundi bireba abanyarwanda imibereho myiza y'abanyarwanda politike y'igihugu kuko ibaho kubera ineza y'abanyarwanda nk'uko n'ubundi ibikorerwa abanyarwanda cyangwa se ibitegurirwa abanyarwanda biba ari mu nyungu rusange z'abaturage. Nubwo ntazi niba byose ariko bigenda neza nko biba byaragenwe. Nacyo tuganiraho uyu munsi. Umugenzuzi mukuru w'imari ya leta nyakubahwa Obadiah Biraro aherutse kugaragaza yuko n'ubundi nkuko bimaze igihe bigaragara nubwo amafaranga yagabanutse ariko n'ubundi imari ya leta anyerezwa aburirwa irengero akoreshwa icyo atateganyije gukora n'ubundi byongeye kugaragara mu bigo bitandukanye. Ayagabanutse n'ayahe ayibwa muri rusange aburirwa irengero kuko ashaka kuba aburiye irengero
biterwa n'uburyo bwinshi yabarirwamo irengero. ubu ntakiburirwa irengero ku mubare mwinshi. Okay. Ariko aracyari menshi. Narabonye abivuga ngo habuzeho ngo miliyari 3 ntabwo zikiburirwa irengero. Ariko nubwo ari miliyari 3 n'ubundi ayabuze nayo ni menshi. Ariko noneho nayo yabuze nayo ntiyakwiye kubura. Umukuru w'igihugu aherutse kwakira indahiro z'abacamanza bashya mu rukiko rw'ubujurire. Ikintu yahise yitsaho yabumvishije yuko mu gihe urwego rw'ubutabera rudafite icyizere n'abaturage kubera ikibazo cya ruswa cyangwa se kudakoresha umucyo mu guca imanza, avuga ko rudafite icyizere. Avuga ko mu gihe rwaba rudafite icyizere urwego rw'ubucamanza mu gihe yego cyaba ari ikibazo gikomeye cyane n'ubutegetsi bwe bwahita. Yego ndetse no ku kijyanye n'uko u Rwanda rurutse gushyirwa ku mwanya 37 mu bihugu bigendera ku mategeko, yarabishimye avuga ko bidahagije. Bari magambo ko rugendera ku mategeko mu kubahiriza amategeko ari 37 ntabwo ari byo twagiye. ni icyegeranyo cyasohotse. ubwo urumva abantu twaba turi inyuma baba baragowe, ni ukuvuga ko baba bicanira ku muhanda. So my point is, niba twubahiriza amategeko aba turi inyuma baragowe cyane. Ubona tutayubahiriza Serbia? Sinekereza ko mu Rwanda twubahiriza amategeko. Ndaguha urugero rutoye. Mufatanywe n'abantu, ni urugero, mufatanywe n'abantu batubahirije amasaha, mufite imodoka amasaha ya curfew kubera guidelines za COVID. Umuntu umwe araganiriye baramuretse, ariko ntabwo aberetse message ko yari afite urwo ruhushya. Uzo uruhushya polisi itanga, we barakugumanya baguciye amande yo kutubahiriza guidelines zo kurwanya. Uraye no muri stade? Muri stade, ariko nko mu ntara ufite imodoka stade aho ngaho bigoye kuyibona n'ibiki baguca amande. So undi bamurekuye agenda ataberetse message yuko yatse clearance from police. So my point is, aho haba harimo double standard, ntabwo amategeko aba yubahirizwa. Ikindi amategeko ntayo baragira cyangwa se exception urabona ubundi mu Rwanda abanyarwanda ntabwo bemerewe kugenda kugeza kurenza saa, uribuka amasaha badushyira ubu ni saa 4. ubu ni saa 4. So kuba ufite uruhushya rwa, ni ukuvuga principe nuko abanyarwanda bose bageza saa 4 batashye. Ariko nk'ibyo uri kuvuga abadafite uruhushya uretse gato business zifunga saa 3. Saa 4 buri munyarwanda agomba kuba yageze mu rugo. Exception uko wakora uruhushya rwa polisi. Ariko hari izindi exception. Na zindi exception zirahari kuko hari imirimo batangaza ayo mabwiriza. Hari imirimo tuvuga hari umuganga ushobora kurangiza akazi nyuma y'ayo masaha, uwo nguwo ashobora kwerekana ikarita y'akazi. Okay. Bajya baduhamagara saa 3 zanageze bakareka abo baba bafite pass ku modoka zabo, baba bafite pass. Yego. Ariko oya pass ku modoka kuko sinekereza yuko umuganga yava i Kigali akagera Rusizi yitwaje gusa, akagenda amasaha ya curfew yitwaje gusa ikarita y'ubuganga, kuko ntabwo abagiye gukora umwuga w'ubuganga Rusizi. Kiretse akoretse ordre de mission. So icyo shaka kuvuga niki, hariho n'abantu usanga bakora ibyaha bikomeye bakabinegosiya nk'abanyamuryango b'ishyaka rya FPR. Icyaha gikomeye abandi bagifungirwa, we nawe afungwa. That's a problem. Ibyo urabizi byabayeho cyangwa cyane ntabwo yanigero zirenze 3 nubwo atari byo. Icyo shaka kukubwira niki, tutiriwe tujya muri byinshi. Uribuka honorable Ndera ubasigaye muri East African Community,
court of justice actually niba atari muri parliament, court of justice Ngoga. Martin Ngoga uribuka ava ku mwanya w'ubushinjacyaha, uribuka dosiye yamukuyeho, dosiye yamukuyeho yagombaga kumujyana muri gereza. yahamwe n'icyaha kubera ko umuntu aba ari umwere igihe cyose atarahamwe n'icyaha. Cyane ntabwo mvuga ko yahamwe n'icyaha kuko atigeze ajyanwa mu butabera. Ariko that's my point. Ariko amategeko araguha kubahirizwa utajyanwa mu butabera. Ariko urwego rw'ubugenzacyaha n'urw'ubushinjacyaha byemerewe gushyingura dosiye mu gihe ibona nta bimenyetso. Okay. So ibyo nabyo twabivugaho. Umuntu yageze mu bugenzacyaha cyane afite high profile. Ubugenzacyaha nibwo bwibwiriza bugatangaza ko bifite umuntu runaka. Yewe naho yaba ari umuhanzi, naho yaba ari umuntu uvuga ari kijyana mu murenge, ribiri declarate uyu muntu nitwe tumufite kubera impamvu zinizi. Do you know why? Public accountability. Kugira ngo n'umuryango utavuga ngo yabuze. Donc hari ingero nyinshi zo kutubahiriza amategeko tutiriwe tubigereka kuri leta cyangwa muri politike. Ubu ndi hariho inuza amakamera abuza abantu avuga ngo imodoka zigenda mu muvuduko, imodoka ntoya zikoresha umuvuduko mwinshi muri Kigali zikoresha 50. Speed meter 50. Ubusubiza abantu ibikamera byandikiye barengeje 80. So ubwo urumva saba even in the culture y'Abanyarwanda harimo ikintu cya rebellion. Sinzi impamvu batubahiriza amategeko. Ariko ubwo ngira ngo kubahiriza amategeko bivugwa ni turavuga abantu bagenda bimurwa expropriation za Kangondo. These people were not given justice. Ikindi kuki hataboneka umuntu muri leta kavuga ati hariya twakoze ikosa turasaba imbabazi. Uravuga bana ba Kangondo hariya bakunda kwitabanya. Akavuga ati turasaba imbabazi twakoze amakosa. Ndumva mbyerukanishije Professor Shyaka niyo dosiye ya Kangondo irimo. Urabizi cyangwa urabikeka? Ndabizi. Iri ayo makuru ni mashya ntabwo nari nyazi. Hari byinshi tazi. N'ibindi bintu none se kumwirukanisha bisobanura ko kuva ko bigiye gukosoka. Hari ubwo ushobora gukora amakosa ukamaniginga nabi ikibazo, undi akaza akabikora neza bakakosora amafuti yawe, cyangwa se agasanga warabizambisha uburyo atashobora kubikosora ariko byibuze akabihereza injyana nziza. Ashobora kudafata abantu bavuye Kangondo ngo bagaruke, ariko ashobora kugira ubundi buryo ikibazo kirangira. Niba ari n'inzu babashyiramo nini n'urugero simbizi ukuntu leta izagikosora nge ntabwo nkorera leta. Ariko gukoraho Shyaka kuko aya makuru ntabwo nari nyazi, gukoraho Shyaka kuba mu mpamvu zabiteye iyo ngiyo ni impamvu imwe muri nyinshi cyane. Bisobanura ko abaturage ba Kangondo harimo Kangondo ya mbere n'iya kabiri n'iya Kibiraro, ariko hose ni ka gace twe tumenyereye ko bibahita ngo ni Banyahe. Bisobanuye yuko ikibazo cyabo cyaritaweho kiri mu njyana yo gukemuka. Amakuru mfite nuko inzego z'ubuyobozi bw'iki gihugu zibizi cyane ikibazo cyabaye Kangondo, kandi bemera ko cyabaye mismanaged. Ubwo numva se yuko itagendera ku mategeko, kubera ko kugendera ku mategeko harimo ibintu bibiri. Ariko have you ever seen somebody from the government coming out and apologizing for the Kangondo saga? Have you ever seen him? Muri politiki gusaba imbabazi ntabwo ari esheke. Ntabwo ari esheke. Actually nicyo gikomeza ubutegetsi. Hari umuntu wagejejwe imbere y'ubutabera bamurega ko mismanaginze inuza. Hari uwo birukanye ngo batangaze, usibye igihe ubikubwiye, hari uwo birukanye ngo batangaze ko mbye yazize harimo ikibazo cya Kangondo. Byubuze ko abantu bumve ko bageze babonye justice. Usibye igihe ubikubwiye nabyo udashobora kwizera 100% kuko ntabwo nkorera urwego rwa leta. Icyo ni ikibazo. So harimo ibintu byinshi cyane biba abaturage bakaba expropriated, nibahabwa amafaranga ingurane bakamubarira mu 2012
bakamubarira mu 2000 tuvuge na urugero 17 farika bukazamuriza muri 2020 na 2025 nicyo ba expropriate cyarataye agaciro mu rwego like ku isoko cyariyongereye agaciro kandi nibambarire kuri icyo giciro. So iryo tegeko rya expropriation ntabwo buryubahirije. Do you get my point? Yeah. So ibibazo biri aho rero cyane cyane mu bintu by'abaturage hariho ubutabera bushingiye ku bintu biri bikomeye. Justice should be given. Ubutabera bugomba gutangwa. Kabone naho ijuru ryava mu kirere rikagwa hasi. Kabone naho uwo muntu ari waba ufashe amarembo y'ijuru yarekura basi ijuru rikagwa ariko ubutabera bugatangwa. Iki kintu ni ikintu gikomeye cyane mu butabera. Icya kabiri, justice should be seen as served. Justice bugomba kugaragara ko bwatanzwe. Niyo mpamvu iburanisha riba mu ruhame. Kuko ngiye kwihererana wakubise uriya mwana w'umukobwa mukiyungira iyo ngiyo, ubutabera ntabwo buba bwatanzwe, cyangwa ukicikira iyo ngiyo ntabwo. Ubutabera bugomba gutangwa kandi bukagaragara ko bwatanzwe no mu maso ya rubanda, kuko bagomba kumara impungenge y'uko uwo mukobwa wakubise ejo atari ryo uzakubita. To justice should be served. Ibyaha bikomeye cyane nk'iby'ubwicanyi bikunda kubera mu ruhame rwaho byabereye. Iyo yose ni principle ishingiye ko ubutabera bugomba gutangwa ariko bukanagaragara ko burimo gutangwa. Nicyo president arimo kuvuga. Kandi ubutabera bugomba kuba bufitiwe icyizere ko butanga ubutabera. Ubutegetsi bwose bufite system y'ubutegetsi idatanga justice, abaturage bakabura icyizere muri justice system, haba habaye ikibazo gikomeye cyane. Good enough, njya mbona ukurikije raporo, njya mbona dufite ziri internal reviews, raporo zitangwa mu gihugu zigaragaza ko abaturage bafite icyizere ubutabera, nubwo bavuga bamwe ko harimo ruswa. Ariko nanone mu kuvuga kuri mo ruswa ni muri research. Ndagira ngo aka kantu kumve neza kuko ni ingenzi. Bitangwa muri research zikorwa na Transparency International Rwanda. So muri research zikorwa na Transparency International Rwanda harimo iyo bita perspective index, perception index. Nukuvuga uko abaturage bumva, si ngombwa ko baba bafite ibimenyetso. Niba bumva, if they feel yuko ahangana harimo ruswa. Ikibazo kinari nuko abanyamakuru bamwe bashaka kuvuga ngo kubera ko Transparency International Rwanda yavuze yuko muri iki kigo iki n'iki harimo ruswa, yuko twabigenderaho kuko no mu nkiko ntabwo twagendera kuri perceptions. Niba utekereza yuko mu butabera harimo ruswa, it's your right, urufite uburenganzira bwo kubitekereza gutyo. Ariko ntugera mu butabera ibyo utekereza ugomba kubituzanira ibimenyetso. Ntabwo wavuga, ntabwo wapfa kumereza ibara ryose ushaka ngo ryemere. No, the idea is ibyo ngibyo nibyo nari mvuze, ariko ikibazo cyawe cyarebanaga cyane cyane ngira ngo warumbwiye yuko uriya Adventiste w'Igitwe n'indari Auditor Gerard uravuga w'Igitwe Obadia. So yuko avuga ko ayabaye imbezode, kuko buriya amafaranga burerwa irengero mubona muri raporo ya Auditor General harimo categories nyinshi. Harimo amafaranga yagombaga tuvuge gukoreshwa icyo agomba gukora, ahubwo bakayakoresha ikindi. Ibyo nabyo ni ikibazo. Nongera nsubiramo ako kantu. Hari amafaranga icyo twita misallocation. Hari amafaranga urugero aba yaragenewe kubaka isoko, hanyuma meya na nyobozi na njyanama bakabona yuko ikibazo kiri muri ako karere cyihutirwa ari ukubaka ibyumba by'amashuri. So amafaranga yagenewe isoko
agiye mu byumba by'amashuri. Iyo ni misallocation, ni ikosa rikomeye. Cya kabiri, hari ikintu cya embezzlement. Iyo misallocation reka utarayirenga ngo bazihe akabazo. Hari ukuntu ari ikintu nibajijeho. Iyo perezida wa repubulika, niyo bibaho gusa, iyo perezida wa repubulika agiye mu karere ka Ngororero mu murenge runaka wo mu cyaro, icyumweru mbere y'uko agerayo hahita hashyirwa amapave ku mihanda, imbere hari ibinogo bakabisiba, hagakorwa mbese imyiteguro ihambaye. Ariko ni umukuru w'igihugu. Yego, ndi kubyumva. Nose uragira ngo agende nk'uko Theogene yagenda. Ikibazo ntabwo ari icyo. Ahubwo ibyo bintu bikorwa ari uko perezida agiye kuhagera. Cyo ni cyo. Kenshi bigaragara yuko bikoze kugira ngo bamwereke ko bisanzwe bihari, bisanzwe bimeze neza. Kuko nawe arabibona, umuhanda wari usanzwe ukoze neza n'uwakozwe mu cyumweru kimwe uhita ubibona. Keretse nawe niba bishaka. Ariko se uko gukora icyo kintu kubera ko perezida agiye kuhagera bitarakozwe mbere, ubwo ntago ya mafaranga bagiye kuba allocate. Ariko ni ukumenya bikorwa nande, kuko ibyo bintu niba iyo myiteguro iza igategekwa na protocol, amafaranga akava muri budget ya presidence ntacyo bintwaye. Ariko niba akarere gakora misallocation kagafata amafaranga yagenewe ibikorwa by'abaturage bagatunganya umuhanda perezida ari bunyuremo utarateganyijwe muri budget ya leta, uwo meya agomba gufungwa, akajyana na gitifu, akajyana na budget office, uko ari batatu, akajya amageragere kurya imvungure. Kuko amategeko ari clear. Niyo tuvuga kugendera ku mategeko, ibintu biri clear. Ubundi iyo tuvuze ngo igihugu kigendera ku mategeko, twese tugomba kwemera yuko ikintu kituyoboye mu Rwanda ari amategeko. Tukayubaha, tukanayamenya. Ntabwo wakubaha ikintu utazi. Abanyarwanda benshi urebye almost above 80%, they are very ignorant about the law. Hagaze amategeko. Cyo ni kibazo gikomeye cyane. Nivuga hejuru ya 80, nimvuga kutamenya amategeko, akenshi n'uburenganzira tuvuga. Mujya mwumva hanze basakuze cyane droit de l'homme, ukabona kuri social media uburenganzira bwa, hari ababivuga nabi ngo uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Ni uburenganzira bwa muntu iki. Actually ibintu bavuga ngo ni uburenganzira bw'umuntu, akenshi abantu baba batanabizi ko ari uburenganzira bwabo, ahubwo banabikorerwa bakabyita favor. Urugero, you have the right to justice. Nta n'umuntu ukwiye kuzi wawe utamutumiye. Ibyo mu mategeko tubyita violation domicile, kuvogera urugo rw'umuntu. Urumva? Umuntu uri kuvuga n'ubuhe uwo ari we wese no mu rugo rwa, nta muntu uza ngo apfe kwinjira mu rugo rwawe kabone naho gate yawe idahari. Nta muntu wemerewe kwinjira iwawe utamutumiye, no mu kibanza cyawe nta wemerewe kugikandagira. Amategeko niko avuga. You cannot come to my house unannounced. Ariko inama mu Rwanda ujya kuvuga umuntu ari arakomanga ku muryango, narije kubasura. Urenze ku mategeko cyane. Umuntu ukibaza kubera icyo adafungwa. ukivugaho uragenda umbaza ariko kanesha umurongo. Ndakwibutsa aho twahirenda hibuka. Ariko kuko ndacyari ku bintu by'ibyaha bikorwa muri biriya bya Obadia birara. Ntabwo ari biriya bya Obadia, muri bije y'igihugu. Yego, bije y'igihugu n'amafaranga y'abaturage. Yego, akaba ruvuze mpamvu bavuze ngo bagafungwa. Nzi ko amategeko nibuke yuko gufunga ari exception, kuko nacyo ni ikintu kijyanye no kuba ugakurikiranwa mu butabera. Okay, aho ugenda byemeye kubera ko icyo kintu nacyo gushize kibuzo cyuko gufungwa yakwiye kuba exception. Okay, tugaruka ruvuze ko icyambere ari uko amafaranga yakoreshwa icyo atateganyijwe gukora. Ikindi cya kabiri, icya kabiri ni mu gihe hari ibintu wakoze, hari ibintu wakoze, tuvuge niba ari amafaranga aragenewe imihanda, umuntu agakora umuhanda, tuvuge niba agejeje kuri 50% cyangwa 70%, bikagaragara ko wamwishyuye ariko nta supporting document,
supporting document urazumva yego muri make nta dosiye igaragaza uyu muntu yahawe aya mbere agitangira kubera ko umuhanda ugeze aha tugiye kumwishyura faze ya kabiri turamwishyura aya imirimo kubera ko yigejeje aha araba asigayemo aya peyima hariho dosiye zijyana no kwishyura payment order amavoca yose agomba kugaragaza uburyo dosiye igaragara yuko mu by'ukuri inuza mu by'ukuri ukuntu yishyura ryose uburyo n'umu auditeri naza kureba iyo dosiye akareba amafaranga yishyuwe yareba ni dosiye yishyuwe ate agahita abigereranya mani magambo ku buryo auditeur cyangwa se umugenzuzi w'imari asanga ibintu bihura kuko yaje areba supporting documents yego none akenshi usanga mu makosa akorwa agaragazwa n'inuza agaragazwa na auditor general mu mafaranga menshi yaburiwe irengero harimo amafaranga yakoreshejwe icyo atagomba gukora hariho amafaranga yishyuwe ariko nta nyemezabwishyu cyangwa se ngo habeho supporting documents hari icyiciro turageraho kirimo ibyo nzi ibyo ndaza kuhagera so ibyo cyese iri bushaka kunyunganira icyo nashaka kuvuga ngo uzakumbwira niba wenda ariyo polisi yo gukurikizaho hari nk'ibyo nigeze kumva mu nteko bavuga ngo imashini yaraguzwe iguzwa abakoze inyigo bagaragaza ko izakora umutobe ariko bagiye kureba ibivuyemo basanga ni igikoma ariko imashini yaza kuba fixed n'ubu irakorerwa amagana yakora umutobe mwiza actually umutobe niho ubanza ubikorwa hari urundi rugero ngira ngo ni nka 2018 cyangwa na 7 ibyo ndaza kubijyamo by'inzitiramubu tujuje ubuziranenge ibyo ndaza kubijyamo ne kukwibutsa ibintu ngo bigire ikibazo kubera kuranisha umurongo ndagira ngo mbanze nsobanure neza ibiba bikubiye muri budget ya Obadia Biraro umugenzuzi mukuru w'imari ya leta so ibindi biba bihari nukuntu umuntu ikintu cyo cyarashyizwe muri budget yuko tuvuge muri budget ya NIDA yuko bazagura imashini zinizi zikora ibi nibi abantu kubera corruption ikintu cyagombaga gukorwa iki kikaba inflated ku isoko bakazamura ibiciro binyuranye n'ibyo ku isoko bagasanga n'icyo kintu kiri substandard ni gikora cyo cyakagombye gukora ibyo nabyo babibara muri mu mwenyereswa ry'amafaranga ikindi cya kane amafaranga yarari kuri konti hagaragaje amafaranga hagaragaje inyandiko ziyakoraho n'icyo agiye gukora icyo kintu nigikozwe ayo mafaranga aragiye ntagaragaye ahari kandi ikintu nicyakozwe icyo naryo ni inyerezwa ry'amafaranga so ndagira ngo impamvu ni bwo kugusobanura izo step hari n'izindi nyinshi ndaravuga impamvu gusobanura izo step ni ukugira ngo udahuza ijambo rya corruption speech y'umuntu uvuga corruption ukayihuza na raporo ya Obadia Biraro kugira ngo ndiho ndanga ko ubihuza ndetse n'ikibazo cy'ubutabera ndabizi yuko mu nkiko havugwa mu ruswa nanjye ntekereza ni perception yanjye dafite ibimenyetso ni imyumvire yanjye dafite ibimenyetso yuko ruswa irimo ariko ruswa imiterere yayo n'uburyo itangwa n'uburyo yakirwa biragoye cyane kubibonera ibimenyetso ibintu bitandukanyije Ingabire Marie Immaculée Transparency International Rwanda na sophistication uburyo ikorwamo uko kuntu ibyo bintu utita ruswa ntago ajya byemera kuko ahantu hajemo ko tuvuga umuntu ariko ibintu nita ruswa no kuvuga iki ndi kuvuga ku nyito ya ruswa hari ibitagaragara nka ruswa ariko bigaragara nk'ingaruka zayo sibyo urugero niba hagiye ariko urumva hariho ruswa
dufite bribery. Bribery ni iki? Bitugukwaha. Ni ruswa. Kuguha favor ni ruswa. Cyene wabo Mu mategeko babyita gute? Gutanga favor babyita gutonesha. Uzi ukuntu nk'ubu China batanga rusaraza akakureba nabwo abagutegatinga umuhanda bireba muri budget ko mu byo muteganya kuzakora ari imihanda mugomba kubaka. Akaza akakugira inshuti, twebwe dukora ibi n'ibi yarangiza we would have to visit in your office. Akaza this office, yes sir, thank you, we do this and this and this. Akaza akagwa, hey, come, you have run where? Ukagira wahamwereka kuri PS cyangwa ukora mu bintu ateganya umuhanda kazakubakira inzu for free urihuta cyane mu magambo akakubakira inzu cyangwa se akaza akakwereka imodoka hanze see this car, you like it, take it, yours kuko wanicyogeza batakizi yours. Ariko ikeneye arategura ko nawe uzamuha favor tenda ye niza yo kubaka uwo muhanda. Urumva tenda yazanga niyo zashyira imbere zanga nditsu corporation niyo zashyira imbere akakubakira inzu yita for free ariko arateganya. So iyo nayo ni ruswa. So ruswa ni nyinshi, byose biri mu byaha bya ruswa n'ibifitanye isano nayo. So icyo nshaka kuvuga ni iki? Icyo navugaga cya mbere nakubwiye ni perception index ya Transparency International Rwanda itagomba kugenderwaho like a judicial fact. Raporo ya Biraro ibintu bimwe birimo ruswa, andi mafaranga bayaburiwe irengero. Ariko ikibabaje n'ukuntu bagera mu nkiko za supporting documents zarabuze zikaboneka. That's very strange. None se baba barazihaye abagenzuzi b'imari ya leta, nibo baba badashaka kureba kubera iki some companies, kubera iki ibigo bimwe bya leta byanga gutanga ugasanga ibigo bimwe bya leta biranga gutanga documents. Ese cya kabiri Biraro yagiye bivugaho cyane kubera iki ibigo bimwe ubona bishaka yuko Auditor General akora ubugenzuzi muri context yuko bagashaka kuba ariho bamuhereza injyana yuko ayikora. Icyo kibazo nabakimubajije mu nama twagiranye n'abanyamakuru twagiranye ngo iki twabajije icyo twabajije n'ikijyanye no kuvuga ngo inzego bakorana, kuko umugenzuzi w'imari ya leta agaragaza status cyangwa se situation uko ikibazo kimeze, ariko ntabwo ari umugenzacyaha, ntabwo ari umushinjacyaha. Je ntabwo namusabye kugenza ariko avuga ati za nzego ibyo zigukorera, za nzego uhereje izo data birabanyura. Avuga ati twebwe turi professional, dukora ibintu bifite limite byacu, kuko ntabwo umugenzuzi w'imari rega nawe aba afite n'igihe like baba bafite kalenda bakavuga bati tuzagenda muri uyu mwaka tuzagenzura ibi n'ibi nibyo tuzatangaho raporo, kandi iyi ministeri cyangwa se iki kigo cya leta cyangwa gishamikiye kuri leta tuzakigenzura mu gihe kingana gutya. Uburyo n'abagenzuzi b'imari baba bafite timeline. Gusa cyo ushaka kuvuga niki, ikigo hari nk'ibigo bigenzurwa bigakomeza bihora bizanamo bigaragara mu makosa. So kumbwira ngo miliyari 3 nizo zagabanutseho mu yanyerezwaga, no kuvuga ariyo standard y'amafaranga yanyerezwa mwashyizeho none bakaba yagabanutseho. So who puts that standard? Kubera ikiriho iyo ni corruption ubwayo yagabanutseho. How? Kiretse nsobanura yagabanutseho kuko abantu bahuguriwe,
actually niyo mpamvu wagiye ureba muri recommendation nyinshi cyane z'ibigo ndetse na auditor general aba bantu bashobora kuba badafite ubumenyi mu gukoresha system zo kugenzura imari ya leta, ariko no, hari abantu benshi bari qualified kandi bize. Niba mufite abakozi batazi gukora accounting, why don't you hire? Wenda tugarutse kuri imwe mukuru w'igihugu yavuze, hari akantu yavuze kuko abaturage b'igihugu uko baba bangana kose bakabona ko urwego rw'ubucamanza rurimo ruswa kandi rukoreshwa n'abafite ubushobozi cyangwa imbaraga, aba ari ibintu bikwiriye kwibazwaho hagashakwa icyakorwa kugira ngo bihinduke. Yavuze ko u Rwanda rurimo gukomeza kwaguka mu bukungu, ari nako n'ibyifuzo by'abaturage byaguka, bityo ko ubutabera bukwiriye kwita ku kurwanya ibyaha bimunga ubukungu. Hano hantu hari akantu kamwe nahise nibazaho, Robert. Ikino kintu cy'abantu bafite imbaraga, reka nguhe urugero kuri kesi imwe. Dr Pierre Damien Habumuremyi wigeze kuba minisitiri w'intebe w'u Rwanda, ubu ngubu barafunze. Amategeko yarubahirijwe, barareba nyine basanga atabwa muri yombi. Process y'ubutabera, amategeko yarubahirije cyangwa se ubutabera? Nicyo nshaka kuvuga kuko hari ikintu mugira mu butabera kivuga yuko ubutabera iyo butinze buba atari ubutabera. Iyo ugiye kureba ibyo bintu ashinjwa, izo sheke zitazigamiye, ibyo bagiye murega muri ibyo byose byagiye bibera, usanga umuntu woroheje rubanda rugufi warakoze nk'ibyo ngibyo mu myaka yose yari ishize nta kintu, nta n'umuntu umunuganuga. Igihe bamufatiye byari bimaze kuba too much, wenda ku rwego ariho, ariko hari umuntu wari kuba ari umuntu uciriritse yaba yararezwe nk'ibyaha yaregwaga n'ukuntu yari bemereye ayo masheke atazigamiye yari amaze n'icyaha cy'ubuhemu, abagiye ugasanga imyaka bimaze kandi byaregeye inzego bireba z'ubugenzacyaha. Iyo atari umuntu ukomeye runaka, yari umuyobozi ayobora urwego rw'igihugu ikibazo ni iki? Ikibazo uburyo abo bantu bakomeye nk'uko perezida yabivuze hashobora kubaho kuvuga ngo kanaka bamuregeye urukiko n'ibyo icyaha yagikoze, ariko ese uburyo bamukorera cyangwa se process y'ubutabera imugendaho ni kugenda kuri rubanda rugufi. Ibyo yenda biramutse ari n'ikibazo twagishakira muri RIB. Icya mbere, ntabwo RIB ibireba ibiri mu mutima ya buri muntu wese n'ukuntu umuntu ategura ibyaha, ariko ibyo bintu ushobora kuba mubikora kuko uwasheke itazigamiye, izo ni dealings za business. Akenshi ntabwo izo dealings za business muzitumira muri RIB. RIB izamo iyo wa wundi utishyuwe yatangiye complaining, ariko yatara complaining akaguma ku cyizere, uzanyisha muri uyu mwaka sindabona amafaranga, ariko umwaka utanzakwishyura cyangwa se mezi abiri, ubundi ibyo ngibyo kubiregamo ubutabera ko bwatinze cyangwa se kubera ko yari umunyabyaha. Ibirego igihe byatangiye byose sheke zitazikamiwe byari bimaze igenda kubwira ibintu biri muri data ziri public, byari bimaze imyaka byaratanzwe. Yego, ariko nanone umuntu ashobora kuza akaregera RIB, mbega jyewe namenya ko ndeze muri RIB tugakora private negotiation, uburyo mwishyura bikarangira, cyangwa ngashyiraho mechanism yo kukwishyura. So sometimes icyo ntabwo ari ikibazo cy'ubutabera, ahubwo ikibazo kiri ngo yaregeye urukiko, ese urukiko rwabifashe uwo mwanzuro, ese rwaba rwaramuhaye igihano cyoroshye bagafata Karoli Nzukira bakamuhereza igihano gikomeye kuko ari rubanda rugufi, noneho Pierre Damien bakamuhereza imyaka mikeya kuko yabaye prime minister? Nicyo cyaba ari ikibazo. Ariko ikindi nanone wibuke, investigation ifata igihe. Cya kabiri, urukiko rwakira ruburanisha umuntu rutewe n'imanza bafite. Ni nacyo kibazo cy'inkiko zo mu Rwanda nsigaye mbona gifite. Umucamanza umwe mbona asigaye ashaka kwakira imanza nyinshi, noneho n'umuburanyi uje kuburana ntamuha umwanya wo kuburana no kwisobanura, ahubwo arashaka kwesa imihigo yuko yaburanishije imanza nyinshi ku kwezi cyangwa mu gihembwe, ariko mu by'ukuri atarahaye umwanya
abantu barega ushinjwa uregwa n'urega ngo abahereze umwanya ababuranyi muri make baburane. Ahubwo ugasanga uzi system yo mu Rwanda urabanza mbere y'uko uburana ukazana umwanzuro wawe. Hari ikindi uvuga kirenze icyanditse muri uyu mwanzuro, umushinjacyaha ukabona ari we bahereza umwanya, ariko wowe ukabona uraburana uri ku gitutu cya time. Ubu urukiko rurimo kwihuta cyane, so nibahereza umwanya kubera ikintu cy'imihigo no kwesa imihigo no kwakira imanza nyinshi. Ukabona ikintu cy'imihigo kiriho mu bintu byangiza ubutabera birimo. Ubwo harimo issue ya qualitative kuruta quantitative. Qualitative usanga mu by'ukuri ugasanga ikibazo kirahari harimo ikibazo mu butabera cy'imiburanishirize n'ireme ry'ubutabera. Ariko abantu gufatwa mu Rwanda barafata. Yo kuvuga ngo bafashe umuntu ukomeye, general arafunze, kumva Mugabe nawe bamucakiye, kumva umuhanzi ngo waririmbye microphone nawe bamufashe, gufata byo barabafata pe. Ahubwo nyine hakaza ikintu cyo kuvuga ari buko wafashe ugafunguka erekana itangazamakuru. Ese zimanza bazitsinze kuki wihutira gufata no kugaragariza abantu ko wafashe umuntu? Ese biri mu nyungu z'ubutabera cyangwa biri mu nyungu zanyu nk'ikigo kugira ngo mugaragaze ko mukora? Mbese ugasanga na RIB irashaka kwimenyekanisha ikoresheje abantu yafashe bafite high profile cyangwa se bari influential muri society. Ubona bidakwiye? Ariko icyo biragaragara ko utangurikira kandi icyo ndimo kunenga urongera umbajije ko kidakwiye. Impamvu mbikubwiye nshaka kukuvuga kuri RIB yo ibikora. Umuvugizi wa RIB yakunze kuvuga kenshi ko babikora kugira ngo n'abandi kwa abantu bari influential n'abandi babonere ibyo byaha babitinye. Actually RIB ikikora iba yishe ihame rya presumption of innocence. Gufatwa nk'umwere mu gihe utarabihamwa n'urukiko. Ntabwo wamfata ngo uvuge gukira hariya ngo uyu twamufasha akora iki, urimo kubwira rubanda uti Mugabe yakoze iki kandi nta rukiko. Kuko niba twemera ari igihugu kigendera ku mategeko, ikimezo cy'umucamanza nicyo kigaragaza umunyabyaha n'utari umunyabyaha. Ikigaragaza umuntu ko ari umunyabyaha ntabwo byagakwiye kubera ko RIB yamushyize hariya ku karubanda mu itangazamakuru cyangwa se kubera ko yafunzwe. Urukiko rwonyine, umucamanza niyo uvuga ngo runaka urukiko rwicaye rwumvise ababuranyi bose kuri iyi tariki runaka yagejwe mu rukiko aregwa iki ngiki, bumvise impande zombi, urega yavuze ibi, uregwa yisobanuye gutya, bityo noneho umwanzuro w'urukiko rusanga ku byaha runaka, tuvuge Mugabe aregwa mu byaha bitatu, iki n'iki kiramuhama, iki n'iki ntikimuhama, iki n'iki kiramuhama, ku bw'ibyo urukiko rumukatiye igihano iki n'iki, abo bubaye umunyacyaha. Ucamanza atarabivuga biriya bindi bakora, ahubwo nubwo bavuga yuko biri muri crime prevention, ahubwo biriya ni ugusiga umuntu icyasha, ni ukugira umunyabyaha umuntu mu maso ya rubanda. Nabonye Robert Mugabe ni uguhamya umuntu icyaha mu maso ya rubanda. Hari ikintu twita wikwihuta, hari ikintu twita courts of law, inkiko, tukagira icyo twita public opinion court, urukiko rwa public opinion, uko rubanda babibona, uko babyemera, narwo ni urukiko. Hariho inkiko zizi classic courts, hariho na public opinion courts. Biriya rero bya RIB na polisi kuza bakashyira umuntu ku karubanda twamufasha akora ibi, that is public opinion court. Baba bashaka yuko isi yose guciraho iteka kuri umunyabyaha, urukiko rutaraguhamya. That's illegal and uncalled for, babihagarike. Navuze Robert Mugabe ko nabonye hari commentaire dukora n'ikiganiro, habana ngo we ngo afasha abakobwa ku ngufu.
kuba Robert Mugabe byaravuze ko yafashe abakobwa ku ngufu akajya imbere y'ubutabera. ibyo ngibyo abo ngabo bakwandikira simba nabibona uzanabasubize. Je ntabwo uzajya ufata ibintu by'abandega ibintu babonye RIB yavuze byagera mu urukiko rukabijugunya hanze rugasanga ari amanjwe ngo uzajya ubizana buri gihe mura nisobanura kuri iyo dosiye. I'm not going to do that. Thank you.